Yo. Ubaye iki? Mbwira. Nibiki? Fiona. Pite. Kunde ufite igihunga? Fiona. Ubaye iki? Eh? Umureka twinjire mu nzu. Umura. Musaza wawe tugasezerana ariko turi warasaze urumva ngiye musaza wange ibyo bintu nabihera he mbimubwira iyo afashe icyemezo nta muntu uje umuguruza ndaguhereza amafaranga yose ushaka ndagukorera buri kintu cyari cyo cyose ariko umva bari umfashe ku buryo binjiramo mbotere ubaramutse amenye ko ushaka ndi gufatanya nawe ushaka kumurwanya urumva atangira nabi wewe wigira ikibazo ndagusinyira ibyangombwa ibyo byose bishoboka umbabarire ntabwo ashobora kubimenya sibyo ndabona ukomeye ariko reka mbitekereze nimara kubitekerezaho neza ndakubwira nta kibazo ugenda ubitekerezeho kandi ubona igisubizo gusa ndumva bikomeye kabisa ikofi ko nakubwiye ngo ushake umwana wamuzane hano cyagenze bite ko ntamubona wapi naramubuze nabwo mu byukuri nabuze ikintu nakora nakundi rero nabigenze ngiye gufata imitungo yanjye nyigabira umwana wa teta kuko ndabona kubona umwana byarakunaniye oyibe buretse ndacyagerageza byanze bikunze nzamubona ibyo ntabwo ushobora kubyemera sinshobora kubyemera habe na gatoya ntabwo nabyemera utegereze manze mbyare ubone guhereza imitungo wundi ntabwo bishoboka nta nubwo nabyemera yuko wahereza umwana w'ahandi imitungo utegereze manze mbyare byara tubona umwana nyine igihe gitoya ndaba mfite umwana ntabwo ushobora kwemera yuko wahereza uwundi muntu imitungo yawe Ngizimana kuje nukuri uje nagushakaga ngo ngire inama inama se kandi bimeze bite ureba uriya mukobwa mbere nyina wabo bahano umwana we ngo niwe safari ashaka guhereza imitungo ye yose tekereza ngo urashaka kuyimwandikaho reka noneho wa muti wa mupfumu yampaye narawuguse ko bikomera gerageza rero urebe ikintu wakora kugira ngo wivane muri ibi bibazo naho ubundi biragukomereye Ndakora iki ko ntashobora gusubira kuri uriya mupfumu nukuri nagize ubwoba jyewe bikankugira inama wowe reba ukuntu wakwirukana uriya mukobwa ave hano namara kuva hano safari ntabwo azaba akibonye uriya mwana ngo abone uko amuraga ino mitungo bakoze kuko ari byo umva kare koko ndabyuka ndamwirukana uriya mukobwa namara kugenda arajyana n'umwana we safari buri we wahereza imitungo siyo waje hano kungira inama wagiye hano buri munsi nakubwiye ngo ntabwo ushaka kuva mu bibazo by'urugo rwanjye cyangwa ntabwo ubirimo nimba utabirimo nihe mpamvu watumye nta nkuriya muti ntabwo ushaka ikazi mu rugo byari ukugira ngo nkurinde ibibazo nta cyiza cyagutuka uri umugome umva mbareka nk'aho ntacyo ubona muri iyi nzu wumvise sinshobora kubyemera turahangana shobitse nifuzaga nibona mu cyumweru kimwe wabuzanye uriya mwana nyuma nkamugabira nkigendera
Ibyo nibyo biri gutuma Teresa ashaka kunyirukana. Ariko giyewe ndumva wamuzana. Cyerekana bamva babita kurimo. Ariko ubundi nukubereke ari ushaka kugabira. Ugira ikibazo ngiye mama uzayikubwira. Ariko nawe bitekerezeho wumve. Urashaka kugabira umwana utabyaye. Ese Teresa naramuka byumvisha urumva bizagenda bite? Cyangwa urashaka kugira ngo bizamviremo urupfu? Oya. Fio. Nkijeje yuko ntacyo uzaba. Kandi ngiye bifite na gahunda yo kumwirukana. Kandi aba ngombwa nka kuzana tukarusigaramo. Rekera aho ngaho. Nge ntabwo nshobora gusenya urugo rwa murumuna wa mama. Ngo ngiye nkunde n'ugwicarimo. Okay. Fio. Sigara bitekereza. Nazo kumbwira. Sibyo? Kuziba mve mberese akuntu ushaka wiki wacyo ntaziwe ariko ubundi wowe unyikururaho nkande ushaka wiki narakubwiye ngo usubiraho wavuye mu muhanda aho wangere ndahayobewe vibere twerubi Papa karibu. Papa ni karibu. Ariko ntabwo nicara. Narinze kubabaza wa mwana mwaba mwaramubonye cyangwa ndi muramubona. Ntabwo nari namubona ahubwo mfite ubwoba kuko sari maramushaka cyane. Ahubwo ikinzanye nagira ngo narinze nyine kugira ngo to. Muraho. Muraho se. Ariko kuki udashaka kumvugisha ukuri no kubera iki? Umva kabari izi zose ni impuwe zanjye. Urumva? Uriya mwana yagize muri uru rugo bose baramwanga bashaka no kumwirukana. Bakamukumva ni njye witambitse. Rero nuramukuvuze ngo uriya mwana nuwaba ufite ibibazo. Mize nuramukugize icyo uvuga. Ufite ibibazo baragukatira burundu ahubwo omboka gahoro gahoro utahe. Ariko uzi kuri umwana mwiza. Uzi ko ubu ngubu iyo njya kwicara hari nari kuhava wabivuga reka nkwereka nimvurira gusa umva genda ahubwira mvurita gusanga papa umbaraga mubwire wowe umugambanye nta kivugana nawe urumva ariko papa Uriya
kujya umenya neza yuko umwana Fiona yabuze hari igihe twamubyaranye. Kuki? Fiona umwana yabuze ni igihe twamubyaranye. Kuki? Igihe twamubyaranye. Umunanye ndahangayitse kubwe. Umwana ni uwawe? Mana yanjye. Nose nyina yaba abizi ko mwabyaranye umwana? Kandi nari nshaka kubimubwira. Mvugwa buranyishe. Gusa umuryango wo kwa Tereza warampemukiye. Niyo mpamvu nanjye nshaka kubabaza. Safa, irinde. Ntugire ikintu na kimwe uvuga. Umva, Tereza atagira ikintu amenya ko yagira na Fiona. Irinde ntugire ikintu na kimwe uvuga. Oya, urumva nanjye nta kintu nahita mvuga aka kanya. Gusa nawe wirinde. Nta kintu ugomba kuvuga. Uranyumva? Ese ubundi waba warabikoze gute kugira ngo bigize iki gihe cyose nta kinazi? Teta, ibyo byihorere. Nzagira igihe cyo kubikubwira mbigusobanurire neza. Gusa nk'uko nabikubwiye, uryumeho ibanga riguheremo. Uranyumva? Kangire mu kazi. Nu sunt eu, nu am dat Namuvugishije ariko ntabwo mbizi nyine turaza kuza kuvugana n'umuntu. Fiona! Meresa ni umuti wanjye! Meresa! Nawe ufite! Nta kintu ndi gukora aha ngaha kuri iki! Meresa! Meresa! Meresa hano! Meresa! Meresa! Ubwire wangumba we n'undi munsi ntuzongere kubishyira ngo ukore kuri uyu mwana kuko umunsi wabyongeye nzahita nkurangiza. Reka nanjye nkubwire, niwongera kumurengera nanjye nzakwereka ibintu nzakukorera. Ntabwo nyigutinya nawe, nushaka uzanyirukane. Ntabwo nyikubembereza njyewe. Ntacyo ubwo tuzasubira. Ya Teta, usanze bimeze gute se? Raporo zigeze he? Babirangije? Ndabona hari ibintu bikibura. Maze ubwo biragenda bite? Wabajije wahamagaye ba basore ukababaza, mu kuzuza amaraporo akarangira tukareba ibindi twakora. Ndaza kubirangiza humura. Safa, uri bushize tuganira, wambwiye ko ikintu cyose nzagusaba uzakinkorera. Tari ikintu nakwiye. Ndabyibuka pe. Nubwo gikomeye ariko ndabizura gikora. Ok Teta, urabizi ko nabikwemera nkuko nabikubwiye. Ikintu cyose wansaba nakiguha, wembwira tu. Nifuzaga ko wasezerana na Tereza. Teta, niho utinyutse umbwira ibyo bintu? Iryo jambo rikaguturukamo ngo nsezerane n'umugore utabyara? Harasoni! Ndakwinginze bikore. Teta, ndakwiyamye. Uranyumva neza? Ubivu bwa bariya abantu ntabwo ubuzi. Safa, mbabara ni ukuri. Ndakwinginze bikore. Safa, mbabara ni ukuri. Teta, nongera gusepfura uvuga n'ibyo jambo. Urambona? Ndakwiyamye.
Kagira uru munyabwenge. Ndakora ibyo ngusabye. Amabanga yose wambikije ndashira hagaragara. Ndabivuga. Teta. Humura. Ibyo ushaka ndabikora. Ndabikora rwose ntugire ikibazo. Urabikora. Ariko ntazagira ikibuga. Sibyo? Urakoze cyane. Biteze. Harya narakubwiye ko tugiye gusezerana na Tereza. Ndabizi. Ariko ari ikintu kimwe nshaka kugusaba. Ese wakinyemerera? Ikintu cyo nshaka kugusaba. Oke ngambwira no bine banagishobora. Ndashaka unshakire umugabo twasezerana. Maze njye nawe tuzajyane mu rukiko rimwe. Bite ku cyece tutasubiza. Okay. Iki nta kibazo. Ndaza kumugushakira kandi vuba. Hanyuma tuzagira rimwe ku murenge. Ese fiyo. Ntagakuru k'umwana pena n'ubu. Umwana nakomeje kumubura. Ariko ndacyashakisha. None se namukubaza uzamuhe ibisobanuro. Ndasaba Imana ntazigera abimbaza kuko sinabona icyo mubwira dore ko na se nanjye bwanjye ntamuzi. Se birashoboka ko wabyara n'umuntu ukaba utamuzi. Aya ni amateka maremare nifuza no kuba nasubiramo. Ntabwo reka mbe nkuretse buriya bazabiganiraho ikindi gihe.